Ubundi ibi bintu tuzabishobora. Njyewe bureka sister akandagira hano, umva, agikandagira hano, njyewe ndahita mubaza impamvu atwicisha inzara. Aribyo rwose, ubimumbarize rwose ukuntu yatwicisha inzara mbene aka kaje. Ubimumbarize, nanjye byaranyobeye. Mvuze ngo nanjye byaranyobeye. Niho yaje, reka nzi. Bahagaze aho ngaho, mbanze mwibarize. Aho ngaho wiriwe ubugera aho hirya aho mu mihana hose, uba ubona hano dutunzwe na beto cyangwa njyewe nta kuntu inzara izanyica hano hari ibyo kurya, kubera ko utadutekera. Ngewe se ngo mwabuze ibyo kurya? Hano mu nzu harimo amapusi atatu, ni gute mwabura ibyo kurya se gari? Kebabwe, ibi ni ibiki? Bakristo bavogari na mwese bakozi ba ja, kuva ryari ubona hano twebwe turya amapusi? Ibyo ni ibare wanjye si bindebaga gipfa shira wanjye mu kanya aza kunsura kandi aza anzaniye n'impano itwika itikora. Kuva ryari se hano ubona turya amapusi? Noneho uwo musheri wawe uri buze aba ariwe umutegurira muyasangire. Gutyo numva hari hanze hariho ka garaviye, no mu nzu hariho agasima, ngira ngo urabizi. Uwo sheri we wari aratubwira rwose ngo uraza kumusura, ibyo ngibyo njye ntabwo mbyumva. Araza agenda amukondere sima na garaviye, aba ariyo mugabo. Natukuye nzi neza, nahamya kandi umuntu wariye sima akarya na garaviye, iki nta kindi yakora usibye kunyabeto none. Sheri wanjye ambwiye ko avuye hanze agiye kuza tukavugana, agiye kuza kumusura. Ibyo ni ibibare wanjye si bindeba. Nese ahubwo sister, numvisha harimo ibintu by'impano, iyo mpano se ahubwo kamugarukiye, iyo mpano ari buzane ni bya bindi nyine by'ibigati bakora i Kigali, cyangwa yaba ari bwa bundi baza gusura abantu bizanishije ubuntu bw'ubushikareti cyangwa bwa bigi? Ibyo birabareba se? Imana ireba ngewe sheri we, mwe ntibibareba. Mwebwe nababwiye ko mujya mu cyumba harimo amapusi atatu, nimba mwumva yuko mudashoboye kuyarya puwentire ni ibyanjye na sheri wanjye. Baby, put attention. Baby, bad boy, baby, put attention. We can put attention. Urukundo ntiruvangiye, umutima warabyakiriye. Aho ruguru amajyepfo, urukundo ntiruvangiye, aho riva aho rirengera, urukundo ntiruvangiye, i Kigali ni iya disa. Ajya hehe? Mama, njya mu rugo hano mwana, hari umu sister nje kureba. Uwuhe se? Mushiki wawe ba. Aya nta musesita dufite. Niba adahari, umva neza. Njyewe umva, aho genda ndabimenya neza n'iviriyo. Umva, reka nkubwire, ubanza wajya kureba umusesita wo mu rugo, manza ufunge zino resitora. Reka reka, ntabwo ibyo njye nabikora, njye kanyama. Ntabwo nigeze mpaka uburyo umva mwana. Reka cone ikende gira. Reka cone ikende gira. Umva tonde, wowe ni ikigara cyawe ro genda. Zibase. Neza kabisa.